Reka mbashimire abakunzi ba BTN TV nizera yuko mukomeje kugubwa neza cyane aho muri hose nizera yuko ibyo murimo birimo bigenda neza cyane nizera yuko kandi umunsi wo kwa gatanu wa mwa utangiye neza ndetse kandi muza no kubusoza neza cyane ngira ngo rero nshimire Karera ndetse na Latifa muri BTN Morning Live aho haje kunyamo na Nepo akagenda baganira kubijyanye na Rayon Sport irimo ibibazo byinshi bya bitandukanye turaza kugenda tubigarukaho neza cyane gusa nizera yuko tica nawe yigishije abantu ubwo abana bari imbere ya televiziyo zanyu nizere yuko mwaryohewe n'amasomo amasomo yari meza twebwe rero tujye mu makuru y'imikino aho duhera muri equipe ya Rayon Sport n'ubundi ku munsi wejo nkuko twagenda tubibabwira ko equipe ya Police FC yageze kugirana ibiganiro na Rutanga Eric ku munsi wejo byaje kurangira Rutanga Eric agiye gusinya equipe ya Police FC imyaka igera kuri 2 miliyoni 16 n'ibihumbi 800 akaba aribyo azajya ahembwa uyu musore Rutanga Eric ntekereza rero yuko abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport ubwo nyine muramubuze mubuze abakinnyi banyu babiri bo ku mpande mu left back ndetse no mu right back aho bombi bagiye muri ekipe ya Police nuko ngo za mpande z'inyuma n'ubundi zakinaga muri ekipe ya Rayon Sport zose zagiye muri ekipe ya Police FC Rutanga Eric yari kapiteni w'iyi ekipe ya Rayon Sport asinyiye rero ekipe ya Rayon Sport imyaka igera kuri 2 ya Police Plateau imyaka igera kuri 2 mu gihe yarasigaranye umwaka umwe muri ekipe ya Rayon Sport ariko amasezerano akaba yaje guseswa kubera yuko ibyo bumvikanye n'ubundi nago bigeze babimuha so byavuze rero yuko uyu musore amaze kuba yerekeza muri ekipe ya Police FC kuri tweet ya Police Football Club bakabaza ati ku munsi wejo ati uyu munsi twasinyishije Rutanga Eric ku masezerano y'imyaka 2 tumukuye mu ekipe ya Rayon Sport muri iki gihe kigura nigurisha aje asanga twizera Imana Martin Fabrice na Iradukunda Eric Radu turabakire kandi tubifurije ishya nihirwe ngira ngo ni tweet yagiye ku munsi wejo saa 12 buri minota 3 yonyine ngira ngo rero ubwo abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport nyine muri hangana nta kundi murashaka abandi bakinnyi cyangwa se na ekipe yanyu bashakira abandi bakinnyi ninde uri buze muri ekipe ya Rayon Sport ko abakinnyi bose bashizemo ubona yuko ari hatari mu gihe nuwo bita Iragire Said nawe yatseririze leta akavuga ati nanye ndashaka gusohoka muri ekipe ya Rayon Sport niba abakinnyi bose basigaye bigendera cyangwa se niba batarimo bashaka gukina ekipe ya Rayon Sport biragenda bite amakuru hari nuko uwo bita Rugwiro Herve nawe ashobora gukurikira aba basore Rutanga Eric ndetse na Eric na Radu bakaba bagenda na Rutanga Eric ndetse na Radu nawe akaba yasinyira ekipe ya Police dore ko ngo ibiganiro nabyo rwose byabaye ndetse kandi bihagaze neza uyu musore rero Rugwiro Herve umwe mu basore navuga yuko bari bahagaze neza cyane muri ekipe ya Rayon Sport ubwo bari bayirimo cyangwa se n'umwaka ayimazemo yafashije ekipe ya Rayon Sport ubwo agiye rero twategera tukareba eske ninde waza gusimbura aba basore dore yuko ari bamwe mu basore b'inkingi za mwamba ekipe ya Rayon Sport yari ifite ariko bakaba barimo bagenda bayivamo ndetse n'abandi bashobora no kuba bagenda nta wamenya dutegereze turebe kuko ni ibintu bikomeye cyane muzamu yaragiye Rutanga yaragenda uwo bita Eric Radu aragenda hagenda kandi uwo bita Irambo na Gisa Eric ajya muri Kiyovu Sport ngira ngo kandi na Rugwiro Herve biravugwa ko ashobora kuba yagenda undi musore ushobora kuba yagenda niragira Said we yanatse ririzi leta avuga ati rwose mu ndeke nigendera kubera ko n'ubundi byo twavuganya ntago mwigeze mubikora so ubwo rero dutegereze turebe eske bizagenda bite gipe ya Rayon Sport izabyitwaramo gute tegereze turebe uko gahunda ziza kuba zirangira rero mu gihe ibi byose bikirimo bigenda biba tukiri muri ekipe ya Rayon Sport ku munsi wejo perezida wa Rayon Sport munyakazi Sadate ndetse na Gacinya chance Denis aba bombi bitabye Ribu dore ko yabahamagajwe ni nkuko cy'amakuru fan club kibitangaza dore yuko bavuga bati Ribu yarabahamagaye baritaba rero ubwo dutegereze cyane cyane bivugwa urabizi yuko murabizi ko Sadate yavuze ko muri 2005 cyane cyane hari ruswa zagiye zitangwa muri equipe ya Rayon Sport niki icyo gihe 2005 umuntu wayobaraga equipe ya Rayon Sport ni Gacinya chance Denis ubwo rero birumvikana yuko byanga bikunda bitoroshye ntabwo byoroshye abe na gatoya turebe rero uko gahunda zizaba zigenda niba koko Goribu ibakurikiranyeho ibyo bintu cyangwa se niba ari ukugira ngo imenye ibisobanuro byabyo cyangwa se imenye aho bivanaho bigana kugira ngo rero turategereje twese turebe uko bizagenda dore yuko yavuze yuko Munyakazi Sadate mu ibaruwa yandikira perezidansi cyangwa se nyakubahwa perezida wa repubulika nuko yavuze ati kuva muri 2004 byibuze kugera muri 2019 hanyerejwe harenga miliyari
urumva ko bitoroshye abe na gatoya cyane vuga ati aba bayobozi bose bashatse kuba bakagombye kuba bakurikiranwa bakaryozwa umutungo wa Rayon Sport bangije ubwo rero ni muri urwo rwego wenda ribu yatangiye wenda kugenda ibahamagara kugira ngo igende ibabaza kuri ibyo ngibyo munyakazi Sadate agenda avuga mu gihe kandi tukiri muri equipe tujyanuke muri Police FC nyuma yo gusinyisha Rutanga Eric umusore wo bita Celestin uyu nguwe ndayishimiye Celestin wakina ku mwanya umwe n'ubundi na Rutanga Eric we biravuga yuko nyuma yuko Rutanga Eric yinjiye muri equipe ya Police FC uyu we none abashobora guhita sohoka kubera yuko n'ubundi umwanya wo gukina byabigoranya cyane mu gihe n'ubundi ubona yuko abasore bamaze kugura nta numwe wakwicara ndetse bivuga yuko yakomanzwe cyangwa byari komanzwe n'umutoza hari ingingo Francis ubwo rero dutegereza turebe eske kuko uyu musore arasohoka gusa bivuga yuko nubundi ashaka kuba yasohokamo kuko nubundi Police FC nta mwanya ubuhagije yabona mape ntago yabona umwanya wo gukina ubwo rero bisaba ko yareba uko yabigenza cyangwa sakareba indi equipe ashobora kuba yajyamo mu gihe kandi CAF igiye gutanga ubwo twanyarukiye muri Afrika CAF igiye gutanga miliyoni 11 z'amadolari ku mafederasiyo asaga 58 agize impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afrika CAF ibi rero bije nyuma yuko batanze n'umundi miliyoni 3 za ku ma equipe yitabiriye cyangwa se bikorwa bya Champion CAF Champions League ndetse na CAF Confederation Cup uyu bu rero bakaba noneho bavuga bati reka tujye ku federasiyo turebe ibihumbi 200 kuri buri federasiyo akaba ari byo rero bigiye kuba bihabwa ubwo na federasiyo yacu wenda turebe niba nayo izabibona birumvikana ibyo bihumbi 200 by'amadolari turebe rero eske bazabikoresha gute cyangwa se bizagenda gute tuve ahangaha muri CAF tunyarukire muri Guinea uwo bita Didier Six ni umutoza w'iyi equipe aravuga ati Bonasal uyu musore usanzwe ukenera mu gihugu cy'uFaransa akavuga ati rwose ntabwo arafata icyemezo cy'igihugu ashaka kuba yakenera kinera equipe ya Olympique de Marseille numwe wasore babahanga cyane akavuga ati naramwegereye turaganira atari ko nkeneye kuba namenya icyemezo cye kiri definitive cyangwa se icyemezo cye ntakuka niba ashobora kuba yakenera igihugu cya Guinea cyangwa se niba azakinira igihugu cy'uFaransa dore yuko nacyo kimutekereza kavuga kiti uyu musore ashobora kuba yadufasha abasore rero kenshi usanga baragiye banakuri hariya mu gihugu cy'uFaransa kugira ngo yitware neza aze gukina mu mugabane wa Afrika biragorana cyane ariko byibuze babana bitekereje Didier Six rero akavuga ati uyu musore twaraganira ariko nkeneye kuba nakonfirma koko niba azakinira igihugu cya Guinea cyangwa se niba ari azakinira abafaransa tuvanga hatunyarukire muri Vita Club nyuma y'imyaka 13 perezida wo bita Amisi yamaze kuba rero demisiona cyangwa se yegura turebe wenda tweet bashyizeho cyangwa se equipe ya AS Vita Club yamaze kuba ishyiraho Irene dufashe turebe iyi AS Vita Club aho icyo yagezo cyangwa se nuko umuperezida wayo bita Amisi yamaze kuba asezera akavuga ati rwose ngiye ndeguye ubwo rero turategera turebe eske ninde wundi uza kuba perezida nkuko General Tango for ubundi niwe nyiri equipe vuga ati rwose ubwo perezida nyine arahari agomba kuba aza kuba yaza muri iyi equipe ya AS Vita Club naho kandi twavanga twajyanukira muri equipe ya Everton hari umusore muri equipe ya Everton hari umusore wo bita Gbame uyu nguyu ntago yigeze Jean Philippe Gbame uyu nguyu ntago yigeze rwose ahirwa ne nyuma yuko umwaka ushize aje muri equipe ya Everton yahise agira ikibazo cy'imvune ubu yari yagarutse yari yatangiye imyitozo nandi nabandi basore bagiye batandukanye equipe ya Everton ariko uyu musore yahise yongera agira ikibazo Jean Philippe Gbame akaba agiye gukorerwa rero ibagwa cyangwa sajye akaba agiye kubagwa nyuma y'icyumweru avunitse bona yuko bitoroshye abe na gato ya rwose kuri uyu musore bona ko bitigeze bimuhira kandi n'umusore equipe ya Everton yazanye bona ko ari umusore w'umuhanga ushobora kuzayifasha cyane tuvanga rero tunyarukire muri equipe ya Arsenal abo muri Premier League nuko ku munsi w'ejo ku mugoroba nibwo bamaze gutangaza yuko izatangira ku itariki 17 z'ukwezi kwa gatandatu kugiye gutangira birumvikana ubwo harabura ibyumweru bibiri hafi bitatu biburaho iminsi mike cyane uyu equipe rero kuri uyu munsi akaba hari n'umukino uzaba utoroshye umukino w'amaguzi equipe ya Arsenal ndetse na equipe ya Manchester City umukino uzaba ukomeye cyane naho kandi nk'uko ikinyamakuru Sky Sports kibitangaza nuko bita David Luiz akaba agiye kuba yafa muri equipe ya Arsenal
nkuko cyabitangaje cyavuze ati giye yazaga muri equipe ya Arsenal hari bamusinyishije umwaka umwe cyangwa se bumvikanye bari bumvikanye umwaka umwe wonyine ko ari wo agomba kuba rero yakenera equipe ya Arsenal so umwaka umwe urarangiye kandi equipe ya Arsenal ntago ishaka kongera amasezerano ubwo rero agiye kwigendera mu gihe kandi muri Sweden cyangwa se Sweden ikaba yamaze guha umutoza wabo mukuru cyangwa se head coach bita Jen Anderson contract y'imyaka yindi ine ikaba izarangira rero mu myaka ine iri imbere urumva rero yuko bitoroshye habe na gato cyane mu gihe kandi twavanga uwo bita Ashraf Hakimi umu agent wa Ashraf Hakimi yavuze ati rwose ntababeshye nuko Ashraf Hakimi yifuza gukina muri equipe ya Real Madrid ati gusa sinzi ngo ni ryari atari ko ikimuraje nshinga no gukina muri equipe ya Real Madrid niba Real Madrid izamugumana n'ibizamugurisha ntago mbizi cyangwa se niba izamukomeza kumutiza muri equipe ya Borussia Dortmund dore yuko ari umwe mu bakinnyi barimo bifuzwa n'ama equipe menshi agiye atandukanye mu gihe kandi nkuko Manchester Evening News ibitangaza nuko wo bita Odion Ighalo uyu musore Odion Ighalo ngo ekipe yasabye aba directeur sportif muri ekipe ya Shanghai Chinois asanzwe akinira ko intizanyo yibayongeraho byibuze andi mezi akabanza akarangiza iyi championa intizanyo yari giye kurangira ari kurangira n'uko gatandatu n'uko gatanu byari kuba birangiye ariko yavuze ati ngo ndetse deal ishobora kuba igiye kurangira akabanza akarangiza iyi championa cyangwa se iyi mikino isigaye ya Premier League mu gihe kandi twavangana none tukajya kuwo bita Robin Koch uyu nguyu rero akaba ari umusore ukiri mutoya cyane akaba nkuko Bird ibitangaza akaba akina muri equipe ya Freiburg ariko akaba ari umusore muri ifuzwa n'equipe ya Borussia Dortmund aho ivuga yuko igomba kuba byanga bikunda yamubona uko byagenda kose ikaba rero yamutwara iyi ne equipe zigushaka amatara akiri mato ya kandi ikabyaza umusaruro naho kandi Manchester Evening News ni kinyamakuru cyahari nkuko kibitangaza ngo abatoza b'equipe ya Manchester United baravuga bati babanzuye yuko bagomba kushaka bita Corentin Tolisso umusore w'umufaransa ukina muri equipe ya Bayern Munich mu kibuga hagati ya bakaba mu kibuga hagati bakaba bamureba bakaba bashaka ku buryo bamugura bakamujyana muri equipe ya Manchester United mu gihe kandi equipe ya AFC bano mafungo yanze ibiganiro byaranze pe kuba yakumvikana no bita Ryan Fraser ugiye kurangiza amasezerano ye Ryan Fraser rero akaba agiye kurangiza amasezerano muri equipe ya FC Banamuf bivuga yuko ndetse ashobora guhita yerekeza muri equipe ya Tottenham Hotspurs mu gihe kandi twavangaha nuko Sporting Director wa Inter Domira bakaba bamwita Piero Ostilio uyu nguyu aravuga ati Barcelona twayihaye warning yuko miliyoni 111 niba batazibonye z'amayero kuwo bita Lautaro Martinez kuko ziri kuri risk clause yiwe Lautaro Martinez niba batazibonye uyu musore bamwibagirwe ntagazirirwa vangaho uyu ni directeur sportif rero muri equipe Inter de Milan waje kuba abitangaza bakaba mwita Piero Ostilio mu gihe kandi uwo bita Ibrahim Afelayi akagasore murakaza cyane muri equipe ya PSV Eindhoven yungu na amasezerano yararangiye ariko ntabwo arongera amasezerano Juventus yingi rero yavuze yuko yavuye kuba yashaka kubita Atamero dore yuko bavuga yuko yanze kuba yayerekezamo ndetse na Barcelona byarayigoye rwose kugira ngo amukonvensinge uyu musore anyarukire muri equipe ya Juventus uyu rero wenda Irene dufashe Atamero uyu nguyu rero akaba bavuga bati bamuvuyeho ahubwo bakaba bagiye kubita Jorginho niwe bashyizeho ingufu umusore n'umuntu ukina mu kibuga hagati muri equipe ya Chelsea bakavuga bati rero Jorginho niwe tugiye kurishyiraho ingufu cyane turebe niba koko dushobora kuba twamubona mu gihe kandi twasoreza muri Serie A mu gihugu cy'Ubutaliyani bavuze bati ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu niho bifuza gusoza gutangira shampiyona yabo ikongera igatangira bakayisubukura igasozwa aho rero bavuze bati ku itariki 20 twizere yuko byanga bikunda imikino aribwo izongera gusubukurwa so ngibyo rero reka mbashimire cyane amakuru ku buryo burambuye ni ku isaha y'isasaba muri Sport Zone mbabwire yuko ibiganiro bya BTN bikomeza tuze gusubira ku isaha y'isasaba ariko no kumugoroba tuba tubafitiye ikiganiro ku isaha y'isamoya ndetse n'amakuru yacu y'umugoroba babwire ngo mukomeze mugubwe neza cyane.